Imana igufiteho umugambi ntaho itagucisha. Imana igufiteho umugambi ntaho utava. Kandi aho uva abantu baba bahareba, abantu baba bakwitegereza. Iyo hari ikibazo ugeramo ukaba uri mu kigeragezo kirebwa nawe, aba ari wowe wenyine wo kurwana iyo ntambara, ari wowe wenyine wo gutsinda iyo ntambara, ari wowe wenyine wo kubamo, ari wowe wenyine wo kwihangana, ari wowe wenyine wo kumva ububabare, ari wowe wenyine wo kumva amarira y'umutima, ari wowe wenyine, nta wundi muntu wagutabara. Inshuti zikureba, abavandimwe muvukana bakureba, ababyeyi bakureba, abana bawe bakureba, igihugu cyose kikureba, isi yose iguhanze amaso, akaba ari wowe wenyine uhangana n'icyo kigeragezo kandi amaso yose akureba. Ntukibwire ko abantu bose bakureba bariho kugutabara. Ntukibwire ko abantu bose bakureba bariho kugufasha. Nta n'umwe uriho kugufasha, haba mu kazi kawe ukora, haba muri bizinesi yawe, haba mu rugo rwawe utuyemo ubamo, haba umugore wawe, yaba umugabo wawe, yaba umwana wawe, yaba ababyeyi bawe, yaba umuyobozi wawe. Hari ikigeragezo kikugeraho akaba ari wowe wenyine wo kuva muri icyo kigeragezo. Ntutegereze undi muntu n'umwe wagutabara. Rero ni wowe wenyine wo kurwanya intambara y'umutima. Umutima wawe ntukemere gutsindwa. Umutima wawe ntukemere ko uhagarikwa n'abantu ureba iruhande, ubatekereze ko aribo bagutabara. Oya, nta n'umwe wagufasha mu kigeragezo cyawe. Nabo barakureba bakagutinya, nabo barakureba bakagira ubwoba. Ariko reka nkubwire, Imana igufiteho umugambi ntawe cyagutwara, ntacyo waba, ntabwo waheranwa n'ikigeragezo. Gusa Imana igufiteho umugambi, igufiteho umugambi ijya igukura mu menyo y'amazi y'ingona, kuko yo ubwayo niyo yonyine ifite imbaraga zo kugutabara, kandi ikagukura muri bwa buribwe, ikagukura muri ka kaga, ikagukura muri bya bibazo, abantu bose bagatangazwa n'uko uvuyemo. Uko iyi mboga ivuye mu menyo y'ingona igakurwamo n'imvubu, niko Imana yagutabara ikoherereje marayika, ikoherereje umutabazi, ukoherereje umuntu, nangwa yo ubwayo ikiyizira ikagukura muri ka kaga. Kandi gucumbagira kwawe nangwa kubabara kwawe ntibigatume udakomeza.